kuba Adolf Hitler yategetse Ubudage kuva mu 1933 kugera mu 1945 akanatangiza politiki z'urwango ruhambaye kugeza Abayahudi basaga miliyoni 6 bishwe muri genocide yabakorewe uwo nawe ngo yabafite inkomoko mu Bayahudi. Hitler akaba umuyahudi ni inkuru yavuzwe kuva kera cyane hashize imyaka isaga 100 bivuga uko ngoko nyamara buruko bigarutsweho n'ikintu gihita giteza ibibazo bikomeye cyane n'abayahudi ndetse na leta ya Isiraheli iyo hagize umutegetsi mu bindi bice by'Yesu bigarukaho ati Hitler yari umuyahudi. Uwanyuma heruka kugaruka kuri iki kintu ni Sergei Lavrov, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya, ubwo yari mu kiganiro ku cyumweru gishize kuri televiziyo imwe mu Butaliyani, akavuga ko perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky igihugu cye n'ubutegetsi bwe bwiganjemo amatsinda y'ibitekerezo by'ubuheza nkoni bukomeye bw'amahame mashya y'abanazi ayobowe muri iki gihugu na perezida Vladimir Zelensky ubwe. Ibyo ntabwo abanyamakuru babyakiriye gutyo gusa ngo babireke, bahise bihutira kumubaza batari ku bwo ngubwo mwe bw'Abarusiya mushobora mute gushinja umuyahudi nka Zelensky urwango ku Bayahudi no kugendera ku mahame y'urwango nk'urw'abanazi. Lavrov na watese kuba Volodymyr Zelensky yari umuyahudi ninde wababwiye ko urwo rwango ku Bayahudi adashobora kurugira? Adolf Hitler wese ntabwo yari afite inkomoko mu Bayahudi nubwo aya makuru adatangirwa gihamya yumvikanwaho. Lavrov ati na Zelensky rero nawe nuko kandi abaciye ubwenge kurusha abandi mu Bayahudi nabo barabizi tubiziranyeho twese ko benshi mu barimbuye Abayahudi n'ababanza urunuka kurusha abandi nabo bari Abayahudi bene wabo. Erega buri muryango ntubura kugira ibivume byawo, niko twebwe Abarusiya tubivuga. Ibyo byahise byamaganirwa kure cyane na leta ya Isiraheli yatangaje ko Sergei Lavrov byavuga kuri Zelensky biteye nk'ubugoryi no kudashyira mu gaciro, ariko kandi ngo kongera kuzamura ibitekerezo by'uko Adolf Hitler nawe yari umuyahudi. Ibyo byungo ni ukugoreka amateka mu buryo budakwiye kwihanganirwa na gato, cyane cyane iyo bivuzwe n'umuntu nka Lavrov. Byatumye ubutegetsi bwa Isiraheli nabwo buhita buhamagaza ambasaderi w'Uburusiya i Yerusalemu ngo atange ibisobanuro kuri ayo magambo ya bose we Lavrov. Anagaragaze neza ko kwicyo Uburusiya ngo buba bugambiriyemo kuvuga amagambo nkayo. Ariko nanone ibyo ntibitunguranye cyane, nta nubwo ari Lavrov bihimbye cyangwa se ngo abari nawe ubigarutseho ari cyo bwambere by'uko Hitler yaba yari umuyahudi. Ibyo ni ibintu birambye byagarutsweho igihe cyose kuva mu myaka 100 ishize. Icyabiteye ahanini ni uburyo ngo umwirondoro w'umuryango wa sekuru byarase ubutegetsi ushyirwa ahagaragara na rimwe. Ibyo bigakomeza kwemezwa rero n'abatari bake ko nta kabuza Hitler ngo yaba yarafite inkomoko ku Bayahudi, ndetse abandi bagarutse no ku bimenyetso byinshi ngo bibyemeza. Inkomoko nk'ubwo ya sekuru wa Hitler kumenya ngo niyende wabyaye sekuru, ibyo byarashakishijwe igihe cyose neza neza amakuru ngo arabura. Nyirakuru bamwe bagerageje kubaza ngo atange ibisobanuro kuri iyi ngingo, nawe ngo yarinze apfa ayo makuru ntayatanze. Se wa Hitler we yaramenyekanye nyine, sekuru aramenyekana, ariko wabyaye sekuru ari we sekuruza. Umuryango wose nta wigeze ugira amakuru na make abasha kuwutangaho kugeza n'ubu. Ibyo kuba Hitler yaba yari umuyahudi rero nabyo ni ibintu birambye cyane, kuko byatangiye no kugarukwaho cyane mu myaka mike yabanjirije intambara ya kabiri y'isi. Ariko kandi biza nanone gutizwa umurindi no kuba Hitler yarabyawe n'umugore utari uw'isezerano, ngo byaragoranye cyane kumenya amakuru y'inkomoko ye mu miryango migari. Kuba Adolf Hitler ubwe yari umuyahudi ni ibintu byagarutsweho kuva mu myaka 1920. Ni inkuru yari kumirwa yose mu tubari n'ibyumba byinshi by'uruganiriro mu mujyi wa Munich. Byemezwaga neza ko abandi babonye amakuru y'uko sekuru byarase nawe ngo yari umuyahudi. Byageze mu myaka 1933 ubwo ishyaka ry'abanazi rya Hitler ryatangiraga kugera mu bushorishori bw'ubuhangange mu butegetsi bw'Ubudage. Ibyo byaratangiye kwemezwa na benshi imbere mu Budage ko Hitler yari umuyahudi, ndetse n'iri zina Hitler icyo gihe byakomeje kwembezwa ko ari iry'Abayahudi. Yewe ko hari n'umuryango mugari w'abo Bayahudi bari bahuriye kuri iri zina, abo ngo bakaba bari banatuye muri Pologne muri iyo myaka ku murwa mukuru Bucharest. N'ibitekerezo byagiye kure byemezwa ko se wa Adolf Hitler bwana Alois Hitler nawe yabyawe n'umwe mu bo mu muryango mugari w'abaherwe b'Abayahudi b'Abarushield. Umwe mu bahungu bo muri uwo muryango aza kumubyarana n'umukobwa wabakoreraga ariko we w'umudage w'inkomoko y'Aryan bwabwoko bwa Hitler bw'ibitangaza by'abasumba abandi bose mu bantu. Ibyo byose ni ibyatangiye kugarukwaho na mbere cyane y'intambara ya kabiri y'isi, ariko nanone nyuma yayo ubwo byagiye kure. Guverineri General Hans Frank niwe wategekaga Pologne ikimara kwigarurirwa n'Abadage mu ntambara ya kabiri y'isi, yari umwe mu bayobozi bakuru b'abanazi wa hafi cyane ya Hitler.
uyu yanahamijwe ibyaha by'intambara n'uruhare muri genocide yakorewe abayahudi. Inyandiko ze bwite zashyizwe ahagaragara mu 1946 amaze guhanishwa urupfu. Yari yaranditse ko mu myaka y'1930 inshuti ye magara Adolf Hitler yamubikije ibanga. Ibanga ridasanzwe ngo imwereke baruwa yandikiwe n'umwe muri babyara be mu byara wa Hitler wamukangaga cyane ngo hari ibyo bari bamaze gupfa amubwira ko natamufasha hasi ngo nawe yari yiteguye kugaragariza ubudage bwose ko Hitler yari umuyahudi. Ibyo ni Hans Frank ubwe wabyiyandikiye mu gatabo k'amabanga ye. Benshi bajya kuri aho ngaho bakemeza rero ko Hitler byanze bikunze yari umuyahudi nta mpaka, kuko ngo bidashobora no kumvikana na none ukuntu Hans Frank ubwe yaba yari yandikiye yanibwira ikinyoma na none kandi ariwe wiyandikira. Ibyo ngo ni ibintu bitashobokaga kuko iyo ngiyo nayo itari inyandiko yari igenewe kugira ahandi hantu na hamwe itangazwa, niwe wabyiyandikiraga ubwe nk'amabanga ye. Hans Frank muri ako gatabo k'amabanga bwite ye yanditse ko Hitler nawe koko ashobora kuba nta makuru ayo yose yari afite yuko hari isano yari afitanye n'abayahudi. Ibyo byose ngo kubera ko nta mateka na make yari azi ku muryango wa sekuru byara se. Hitler ubwe ngo ni nawe waje guha Hans Frank amabwiriza yo guperereza agakora ubushakashatsi bwose bwimbitse kandi byose mwibanga akazamuzanira amakuru yizewe koko kuri icyo gice kindi kinini nacyo cy'umuryango we atari yarigeze amenya na rimwe. Nawe ngo yari abizi ko abadage batari bake bemezaga ko afite inkomoko mu bayahudi. Franz Frank yakurikije amabwiriza yari amaze guhabwa n'umuyobozi mukuru we Adolf Hitler atangira ubutumwa bwo guperereza koko mu Burayi bwose. Ngo rero nawe yaje gusanga umugore wabyaye sekuru byarashye yari umudage kazi Maria Anna Schlegraber wari umukozi mu rugo rw'abakire b'abayahudi b'umuryango w'abafrankenberger bo mu mujyi wa Graz muri Australia, aho ngo umuhungu wo muri uwo muryango abari uza kumutera inda abyara Alois Hitler ari we se wa Adolf Hitler. Alois Hitler ngo yahamishijwe muri uwo muryango kugeza ku myaka 14 none habona kuhava. Ndetse ibyo byose byanditswe na Hans Frank bigaragaza ko nyirakuru Adolf Hitler Maria Anna Schlegraber yakomezaga no kwakira amabaruwa menshi yabo muri uwo muryango w'abayahudi bo muri Australia Hitler akomokamo. Hagati aho kandi Hans Frank yanditse ko akimara kwereka amakuru yose Hitler akamuzanira iyo raporo mwibanga amugaragariza ko yari afite inkomoko koko mu bayahudi. Hitler ngo yamusabye kurihora ntazagira ahandi hantu na hamwe abivuga kuko ubwo ryari n'ishyano kuri we n'amatwara yose y'urwango ku bayahudi yashingiyeho politiki ye yose. Ariko kandi Hitler ngo aza kubwira Hans Frank ko nyirakuru ngo yari yaramubwiye ko nyina wa sekuru byarase ngo yahisemo kubeshya ko umwana w'abakoresha b'abayahudi ari we wamuteye inda kandi atari byo, ngo nuko se wa sekuru wa nyawe noneho we ngo akaba yari umudage ukennye cyane ngo arabihisha abyegeka kuri uwo musore w'umuyahudi wo mu muryango w'abaherwe nyine b'abayahudi barabakoresha be. Iryo barankuru rya Hitler ntabwo Franz Frank yaryemeye, ariko nanone ni ibanga yarinze kuko atari kugira n'icyo yabyungukiramo na kimwe mu kuri mena. Ikindi cyaje gusa n'igishyira akadomo kuri izi nkuru zose nuko ubw'ibyo byose byagarukwagaho umuntu wenyine washoboraga kugira amakuru abitangaho ya nyayo yizewe ari nayo ya nyuma ni nyirakuru wa Hitler. Nyamara ibyo nawe yarinze apfa ntawe ubimubajije ngo abitangeho amakuru yose yizewe. Nanubu rero kuba Hitler yaba yari umuyahudi cyangwa atari we nubwo birakaza cyane abayahudi nabo biragoye ku rundi ruhande ko babihakana ngo hatangwe n'ibimenyetso nyabyo binyomoza koko, kuko nabo n'ubu baracyakora ubushakashatsi budashira kuri iyi ngingo. Vuba ahangaha mu 2019 umushakashatsi w'umuyahudi Dr. Leonard Sachs mu mirimo ye yanarambyemo cyane yaje kugaragaza ko Hitler ngo atari umuyahudi agendeye ku kuba ngo barakurikiranye neza bakaza gusanga nta muryango n'umwe w'abayahudi babaga mu mujyi wa Graz bigize bahurira kuri iri zina rya Frankenberger. Abandi bake ngo basanze barihuriyeho nabo ngo ntabwo ari abayahudi. Icyo cyaba ikimenyetso kimwe, ariko nanone ku bandi agasanga bigoranye cyane ku bwacyo cyaba gihagije kugira ngo kivaneho ibindi byose byagarutsweho nabyo byemeza ko icyo gice kindi cy'abakurambere ba Hitler bari abayahudi. Se wa Adolf Hitler, Alois Hitler, we yavutse mu 1837, abo muhungu Maria Anna Schlegraber yabyaranye n'umugabo batasezeranye imbere y'amategeko ku buryo no ku ikarita ye y'abatisimu yaje gushyirwa ahagaragara nta zina na rimwe ryashye rikigeze rishyirwaho. Nyirakuru washoboraga kugira amakuru yanyuma atanga kuri ibi byose, we yapfuye mu 1847, ibanga cyangwa gukemura impaka agaragaza neza uwo yabyaranye na we sekuru Adolf Hitler abijyana mu mva ye ntawe yigeze abibwira, kandi ngo biranashoboka ko nta kabuza ko nta nabigeze ahubwo bagerageza kubimubaza. Ni ibyinshi cyane rwose byagarutsweho kuri iyi ngingo itagirangira guhera mu 1920 bikaba n'ubu bigiteje impakuku hagati ya Isiraheli n'abandi bavuga ko Hitler hari icyo yabapfana n'abayahudi abafitemo inkomoko. Ukraine mu burengerazuba ihana imbibi na Pologne, Moldavia, Slovakia, Hongria na Rumania.
ku mupaka wa ruguru hari Bielorusi mu burasirazuba niho haba umuturanyi utari mwiza kuri Ukraine ubu Rusiya hakaba inyanja nto yazo fa n'inyanja yirabura zombi ni mu majyepfo ya Ukraine naho Moldavia na Romania mu majyepfo ashyira uburengerazuba ibihugu byose bibarizwa mu burengerazuba bwa Ukraine uko twabigarutseho Polonye Slovakia Hongria na Romania byose n'ubundi bibarizwa mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi kereka Moldavia yonyine mu burasirazuba no mupaka w'ibirometero 2000 utandukanya Ukraine n'Uburusiya Ukraine ikabituwe n'abasaga miliyoni 44 umurwa mukuru Kiev uri ku ruzi Dniep runanyura mu bice hafi ya byose by'iki gihugu ni nka nyabarongo ku Rwanda ku bijyanye n'indimi zivugwa na benshi aha muri Ukraine icyo gihe gihugu cyagabanywa bibice bibiri uburengerazuba n'igice cyo hagati aho ngaho bakavuga cyane ikinya Ukraine naho amajyepfo n'uburasirazuba aho bavuga ikirusiya ku bwinshi ni naho habarizwa ibice bigarukwaho cyane muri iki gihugu nk'intara ya Crimea yatwawe n'abarusiya mu 2014 aho ngaho ni naho ubwaho habarizwa 90% by'abanya Ukraine bose bavuga ikirusiya kimwe n'ibice bya Lugansk ndetse na Donetsk biheruka gutangaza ubwigenge bwabyo mu bufatanye n'akagambane by'Uburusiya tugiye noneho gato mu by'amateka y'iki gihugu cya Ukraine ntabwo tujya kure cyane twahera wenda nko mu kinyejana cya 8 nibwo hashinzwe igihugu gihabwa izina rya Rus cyangwa leta ya Kiev nuko hitwaga muri ibyo bihe igihugu cyari gishinzwe n'abarwanya b'abaviking n'abavareg bahagera mu bihe by'intambara zabo n'ingendo ndende cyane abaturuka mu bihugu by'amajyaruguru ya kure ku mpera z'Uburayi bahageze ari abakomoka kuri gakondo yabo mu bice bya Scandinavia hagati ya Denmark, Norvège na Suède mu bice nyine by'amajyaruguru y'Uburayi Vladimir wa mbere igikomangoma cya Novgorod niwe wari umwami wabo ba Rus cyangwa abanya Kiev nkuko bitwaga muri ibyo bihe yahategetse kuva muri 1980 kugera mu 2015 uretse aho ngaho muri Ukraine ubwo ni igice cyari kigari cyane yategekaga kongeraho n'Uburusiya yabaye umukristo anatangiza icyiswe Uburusiya bwitwaga ubwami butagatifu cyangwa se bwa gikristo bw'Uburusiya ari naho nyine Ukraine nayo ibarizwa mu kinyejana cya 9 niho ubwami bwe bwari muri ibyo bice byose bwari bugeze ku gasongero k'ubuhangange bwabwo ari bwo buhamba ihaba mu by'igisirikare n'ubucuruzi mu Burayi bwose n'ubwami izina bwarambye buzwiho ryari Rusi ya Kiev cyangwa leta ya Kiev niryo ryabaye izingiro ry'ubwo bwami bwari bwose na nyuma y'imyaka ibinyejana byinshi yashize rero abarusiya mu Burusiya bakomeje n'ubundi kuhafata nk'inkomoko ubwayo y'ishingwa ry'ubwami bugari Uburusiya bwabarijwemo igihe kinini bakumva ubundi aho ngaho ari nko ku murwa mukuru wabo bose niho bumva habarizwa isoko na gakondo y'abarusiya imyaka nayo yakomeje gushira nyamara bigeze nk'ubwo mu 1667 ubutaka uyu munsi igihugu cya Ukraine kibarizwaho ugenzurwa n'abandi benshi batandukanye bagiye babusimburanwaho mu kubutegeka igice kibarirwa mu burengerazuba bw'inkombe y'uruzi Dniep cyabarijwe kuri Polonye na Lithuania naho hakurya ku yindi nkombe hagenzurwa n'Uburusiya naho amajyepfo yose icyo gihe hakagenzurwa n'abatata b'inkomoko muri Turukiya mu mpera z'ikinyejana cya 8 nibwo none igice kinini cya Ukraine cyatangiye kugenzurwa n'Abarusiya mu 1783 Abarusiya nabwo bigaruriye intara ya Crimea ndetse umwamikazi w'Abarusiya Catherine icyo gihe yigarurira na bya bice bindi byo mu burengerazuba bw'Uruzi Dniep imbere mu bwami bw'Uburusiya kuhavuga ijambo cyangwa izina Ukraine byari kizira bahitaga Petite Russie Uburusiya buto cyangwa se ubundi Uburusiya bwo hakurya Ukraine yari ikigega cy'ingano z'ubwami bw'Abarusiya harimo hambere y'ingano n'ubu zera ku bwinshi kandi nziza kurusha handi hafi ya hose hasigaye mu isi si byo gusa Ukraine ni igice ubwami bw'Abarusiya bari barafashe nk'aho gushinga inganda zabo kuko hanabarizwa ku bwinshi ibitare bifatwa nk'amakara ya wiye mu bice bya Donbas n'ubwoko bumwe na za nyiramugengeri aya kaba yari ingenzi cyane muri ibyo bihe mu ngufu imirimo y'inganda hafi ya yose yashoboraga kuba yegamiyeho mu 1917 Ukraine noneho nayo yarashyize ihinduke igihugu cyigenga byose bigerwaho mu mpinduramatwara zo mu kwa kabiri muri uwo mwaka ubwami bw'Abarusiya nabwo bwari bumaze guhanguka mu kwa 11 k'uwo mwaka niho abanya Ukraine noneho nabo bafatiranye ababolsheviki b'Abarusiya bari mu bacika intege barabubikira babicamo baba bageze ku bwigenge bwabo nyamara nabwo ibintu ntabwo byahise biborohera byose kuko mu burasirazuba ako kanya hahise havuka igiswe Repubulika y'Abasoviyeti ya Ukraine ari igice kibogamiye cyane ku Burusiya Kharkov abariho hashinga umurwa mukuru wabo ibibazo byahise bivukana ako kanya n'ubwigenge bwa Ukraine ubwabwo
n'ubwigenge iki gihugu cya Ukraine kitarambaje nyabyo kuko n'ubundi ingabo z'igisirikare gitukura nk'uko abarusiya bakomeje kwita ingabo zabo n'ubundi zahise zambuka imipaka zibikora ubugira kenshi zikagenzura buri gihugu ubutaka bwa Ukraine. Mu 1922 Repubulika y'Abasoviyeti b'Abasosiyalisti ya Ukraine nayo yahise ishyirwa muri URSS cyangwa se ubumwe bwa Repubulika z'Abasoviyeti b'Abasosiyalisti. Kibi gice kigari cyane noneho cyagenzurwaga n'Abarusiya gihurizwamo ibihugu 15 byose. Mu 1920 politiki yo gufatira ubutaka bwose bukaba bwa leta ntihagira umuturage n'umwe usigarana ubutaka nk'umutungo bwite, iyo yaje guteza imvururu nyinshi cyane benshi muri abo baturage batera hejuru. Ibyo bituma abanya-Ukraine benshi nanone bigumura bikomeye. Ariko bigeze mu myaka y'1930 ntabwo Joseph Stalin yabakundiye ngo babigereho basubirane ubutaka bwabo. Yumvaga ubwo ngo bwari nk'ubukomunisti bwose bwari kuba buri gusenyuka imbere y'amaso ye, ntabwo byashobokaga akiriho. Ahubwo yarahindukiye abahana mu buryo bwihariye, ahitamo kubakenesha no kubicisha inzara. Ibyo Stalin yabihinduye intwaro ubwayo na politiki yo kubumvisha byitwa Holodomor cyangwa kubarimbuza inzara. Ni politiki yahitanye abatari munsi ya 6 miliyoni nibura mu banya-Ukraine. Mu ntambara ya kabiri y'isi, ubuso bw'ubutaka bwa Ukraine mu buryo bwaje gutungurana ahubwo bwaragutse cyane, ibice bimwe bivanwa ku bindi bihugu bikikije iki gihugu cya Ukraine bicyomekwaho, ariko ibi ntambara yarangiye nayo ihitanye abanya-Ukraine basaga 1,800,000. Mu 1954 Nikita Khrushchev mu bwumvikane bwihariye nibwo yongeye gusubiza Ukraine intara ya Crimea. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, nabwo Ukraine ni igice cyari gifitiye inyungu nyinshi cyane Uburusiya kurusha ibindi bihugu byinshi cyane byari bihuriye mu bumwe bw'Abasoviyeti. Niho kimwe cya kandi cy'umusaruro wose ukomoka ku buhinzi waturukaga, hakabarizwa ubutare bwinshi na charbon byibanze mu byuma amatoni n'amatoni menshi cyane byari bikenewe ku bwinshi mu bwubatsi no gucura intwaro. Mu 1991 ubumwe bw'Abasoviyeti bwarasenyutse, Ukraine yongera kwigenga, ariko n'ubundi Abarusiya bayihozaho ijisho n'akaboko kugeza n'aka kanya. Noneho ubu ngubu bagambiriye kurwanya ubutegetsi buhabarizwa nabwo bugambiriye kwitandukanya n'Uburusiya. Ni igikorwa mwabyumvise rero kigoye cyane mu bihe byose kuba Ukraine yakwigenga nyabyo igatandukana n'ubugenzuzi bw'Uburusiya. Byose bifite umuzi mu mateka nk'ayo ngayo tugarutseho.